Hello, friends, mwiriwe muraho. Nagira ngo mbatashye mbasuhuze mbabwira ngo Kaireme TV irabasuhuza kandi batashye. Uyu munsi rero by'umwihariko nifuje ko tuganira ku kintu nakwita ko ari uburangare. Hari ukuntu ushobora kugira uburangare bukakwambura amahirwe wari ufite. Reka mbivuge mu mvugo wenda ibasha kumvikana. Ni kenshi iyo umuntu amaze kubaka urugo atekereza ko nibyo urugo nararwubatse, akabona ibintu bigahinduka rutine. Navuga ngo rutine ni ibintu bikubaho every day, ku buryo buri munsi nyine buri munsi wumva ko ibintu biteye gutyo. Turabyuka tukoga, tukajya ku kazi, tukava ku kazi tugataha nimugoroba, umwe yakoga, undi akoga, tukarya tukaryama. Mwamara kugira abana, ubwo ni ukuvuga ngo mutangira noneho gushyiramo n'abana. Ariko burangare aho buzira, navuga ngo urarangara gato ugashiduka rwa rukundo rutakikurimo. Ni ukuvuga ngo urukundo ni iki? Bamwe bajya barwita amarindagiramutima cyangwa se urukundo ni ukuba umutima nyine ufite ukuntu ibintu bidakomeye wo ubikomeza. Kuvuga ngo urukundo ni ugutekereza ko umuntu agukunda, ukabiha agaciro, ukabikomeza, ukabyishyiramo, ukabipeza ku munzani, ukabiha umwanya, ukavuga uti okay, kuko ankunda nanjye ndamutegurira akantu ko kurya, kuko ankunda nanjye ndamusasira, kuko ankunda ndamutegurira imyenda ye, inkweto ze zibe zikeye, zibe zimeze neza, kuko ankunda Sheri ndajya kumufata ku kazi, kuko ankunda se ndamutahanira akantu, buri wese agatangira gutekereza mugenzi we. Ibyo ni byo rukundo. Rero iyo abantu bamaze gushakana, ibibazo biba byinshi, priorities ziba nyinshi, ibintu byo gutekerezaho biba byinshi, ku buryo bashiduka twa tuntu dutoya nakwita ko ari rwo rukundo tugenda tudisparese. Kuko iyo tutagihari uzabirebe n'urukundo ruba tutagihari. Urukundo nyine unagiye kurudefinisa ntabwo wabona ikintu kirudefinisa, ni udukorwa dutoya umuntu akorera undi tugatuma yumva amukunze. Uzarebe umuntu wese umukorera ibintu byiza aragukunda, aranakwishimira, yumva muri make uri umuntu udasanzwe. Ariko uzarebe iyo umuntu umukorera ikintu kibi, ibintu bibi byose umukoreye aranotinga, akabona ko mu by'ukuri nta rukundo umufitiye. Urukundo rero ni aho ngaho ngiye mpita ngera nkahita mbona ko mu by'ukuri urukundo ni utwo dukorwa duto ukorera umuntu, noneho kwa kuntu tumukorera bituma kwiyumvamo, bituma ayumva akwishimiye, noneho akabana nawe agukunze. Rero hari ukuntu nyine umuntu ashobora kurangara iyo amaze gushaka twa tuntu duto akatureka, yamara kuturekana rwa rukundo rukagenda rugenda rurekura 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 bikazarangira rutakinahari. Nagira ngo mbwire abadukurikiye ko njyewe inama mbagira, niba urukundo rutagihari nawe ntacyo gukora muri urwo rugo, kuko kugira ngo abantu babashe kubana banashobokane, ubuzima bukomeze, ni uko nyine habamo kwihanganirana. Iyo kwihanganirana kudahari n'urukundo ruradisparize. Rero ikintu gituma bihanganirana ni urwo rukundo. Utwo dukorwa duto rero nitwo dushobora gutuma utarangara ngo urukundo ruguce mu myanya y'intoki. Abantu benshi bakunda kwibaza none se utwo dukorwa duto ni utuhe? Turahari, nitwo twatumye agukunda, nitwo twatumye akwiyumvamo. Wajyaga umuririmbira wenda kuri telefone, buriya mbajije umuntu buri wese ko yaterese, umwe yambwira ukuntu yaterese n'undi akambwira ukuntu yaterese. Mu by'ukuri waterese ute? Byagenze gute waterese ute? Iyo waterese ute uyimbwiye ukambwira ukuntu waterese n'uko byagenze, byahita binyereka mu by'ukuri ishusho y'ikintu wagakwiriye kuba ukora uyu munsi. Umusheri wawe mwavuganaga amasaha abiri, uyu munsi ku manywa ujye umutereta, ujye umuhamagara. Uko wamuteretaga bigacamo, imvugo wakoreshaga, ibikorwa wakoreshaga, uburyo nyine wamuteretaga, ukamutere kumva gushaka cyangwa se gukunze, uracyabikora? Ese ujye ubitekereza ko ari cyo kintu cyamugufashije kigatuma nyine akwemera? Rero umaze kugera mu rugo wenda utwo tuntu wamukoreraga waraturetse. Ushobora kuba wararetse kumuhamagara ukajya uvuga uti turararana tuba twirirwanye twaba tuvugana iki? Nyamara icyo kuvugana ntikibura. You just call the person and you say how are you,
amakuru yawe ndagukumbuye like that wiri bute se nange ndaho meze ntya utuntu nkutwo yenda wajya kumwandikira message z'urukundo perfect isura cyabikora hari gihe nahuguye abantu ndababwira nti rero nonaha turi kumwe muri aya masaha turi kumwe muri aka kanya turi kuvugana mwandikira abasheri banyu abagore banyu abagabo banyu mwandikira umubwire ngo Sheri ndagukunda hanyuma ejo nimuta uyu munsi murataha nimugera mu rugo murare ejo mu gitondo musaza mumpa ibisubizo by'iki babahaye nuko byagenze nyuma y'iyo message abantu benshi baratashye bagarutse mu gitondo baza bambwira bati nuko waduhemukiye umwe ugasanga umugabo yamusubije ngo kandi wa mugore w'icyo ushaka icyushakura kibona kandi wa mugore iyi message irayoki urambwira umuntu wari uyoherereje kandi wa mugore ubwo hari amakosa wakoze none urimo uragira ngo yapfukirane vuga vuga mfumvura vuba uvuga amakosa yawe hakiri kare gutangiye kwitoratozwa kugira ngo ugaragaze amakosa yawe so bigaragaza ko ntiyarakimumenyereza kumubwira ko amukunda none nundi yibagiye ko iryo jambo rinabaho muri vocabulary uwo mugore agira cyangwa uwo mugabo agira arangije bituma igihe arimubwiye abona ko hari ikibazo cyabaye aho kugira ngo abifate nk'ikintu cyiza ahubwo agahita bifata nk'ikintu cy'ikibazo cyavutse abagabo benshi abagore barabasubizaga bonyine bakababwira oh wow nange ndagukunda ndetse abagore batangira kubitaho neza batangira kubakorera keya batangira kubitaho cyane noneho umugabo umwe arambira ati shareje ati genda ati wari inkore se gute nari gukoreye gute arambira ati byihora ati iri joro byabaye nko mu kwezi kwa buki ati ntabwo nigeze nsinzira twaraye muri ibyo kugeza buke muri make iyo niyo couple yahise yishima ku buryo bo bahise babona ko iryo jambo ribubakiye ryari ryarabuze ribonetse barongera barakundana urukundo ruba rwinshi so bibaho rero ko ugira uburangare ukarangara twatuntu twiza wajya guhasheri twatuntu twiza wajya kugira tugatuma wumva urukundo cyangwa se kubaho bikuryoheye tukadisparesa nimwongere kubaho mukundanye mukabaho nk'abantu bakohabita nk'abantu babanye mu rugo bapartage a location y'inzu cyangwa se basangiye ubwishyu bw'inzu ariko iby'urukundo byaramaze kwibagirana rero ngiyewe ntabwo icyo nk'icyo ngishaka yuko ari ku buzima bwanyu bwamera ngiye ndashaka ko mutangira kuviva bwa buzima buryoshye bw'igisagirane bufite ikiryohera cy'urukundo wari warya ibiryo ukumva biraryoshye ku rwego wumva utari buhage utari bubona ibiguhagije ndetse ugakomeza ukarya ariko ukagera ugahaga njya muri Kenya niho hantu nabonye mu mahoteli meza akomeye yaho kuko hari n'abanyanjyamo nyinshi zitandukanye zijyanye n'akazi ugasanga badushyize muri hoteli nziza y'inyenyeri nkenye cyangwa eshanu muri Kenya hoteli z'inyenyeri rero eshanu ziba ari hoteli zikaze noneho bakazana petit déjeuner my friend niyo bantu ba mbere bagira petit déjeuner nkunda bafite des variétés bafite variété y'ibiryo ibintu byinshi bitandukanye noneho iyo bigeze ku saa sita kurya haba hari variété y'ibiryo ku buryo udashobora kubona icyo uri burye n'icyo utari burye byose ubona ari byiza rero no mu rukundo igihe utwo tuntu dutoyo dukora birangira twa tuntu duto tukubakiye ku buryo nitwe usigara wubakiye hahandi umuntu ajya gutaka avuga ngo ngo nibagiye kugurira umugati Sheri ngo ngo nibagiye ngo kumanukana ngo amata y'abana kubera ko nyine ufite ukuntu wabamenyereje utwo tuntu bakabikunda noneho bakanabigukundira bakanabigushimira bakanabikubahira bigatuma nawe wunyimvamo imbaraga zo gukomeza kubikora wajya kujya ku kazi ukabanza ukagaruka ugasezera Sheri wawe ukamuha bizu ukamuyambira like that ibyo bigatuma iteka n'iteka n'igihe ugiye kujya ku kazi yumva igisagiranye cy'uko uragiye muri make akumva arababaye
utwo tuntu dutoye umukorera nitwo dutuma urukundo ruryo. Rero uyu munsi reka nibutse abagore nibo wondi bafite utuntu twinshi twiza tw'urukundo bakorera abagabo, umugabo akadukumbura, umugabo akumva atanagenda, kumva atajya ku kazi cyasi sometimes akavuga ati munsi ndirwa mu rugo nirwane na Sheri cyangwa nirwane n'umugore wanjye na wambone n'abana banjye wambone. Mu by'ukuri ntabwo abagumye aho ngaho kubera abana gusa, abagumye aho no kubera ko hari twa tuntu twiza ujya umukorera abashaka kubona. Nibutse abagore bamenyereje abatwari babo kubakorera utuntu tudasanzwe, mu massage tw'ibirenge, kumwogereza ibirenge baseka, bavuga, batera blague utuntu dutandukanye. Remember to do that. Utwo nitwo tugize ubuzima, nitwo turyoshya ubuzima, niwo munyu w'ubuzima, niwo munyu w'ubuzima bw'urukundo. Navuga ngo niwo munyu, nicyo kirungo, nicyo gituma rwa rukundo rukomeza kubaho. Iyo bitagihari narwo rura disparisa. Umuntu wese utamuha keya, utakimukunda cyane, kumukunda cyane se ni gute? Urukundo mu mutima urufite ariko rugaragazwa n'utwo dukorwa abantu basuzugura. Kavuga ngo se niwe yariye, ngo akaba yanyweye, ngo akaba afite inzu yo kubamo, ngo kubera iki se ari ngombwa yuko najya kwirirwa nkarampona nikrampona muhamagara buri kanya buri kanya mwandikira za message ngira gute ngira gute. Nagira ngo mubwire ngo ibyo byose byo kumugaburira, kumwambika, kugira gute, ngo aba mu nzu, ngo afite aho kuba. Wow, warabikoze nyine, je vais bien. Ariko ikintu gikenewe cyane kiri ku mutima, ikintu gikenewe cyane ni ikintu yiyumvamo, ibyiyumviro bye kandi bizamurwa na twa dukorwa twiza mukorera. Rero bakundwa, nibyo nashaka ko tuvugaho. Nizera neza ko ababikomeje, abakibikomeje bo biraryoshye, ubuzima buraryoshye. Ariko hari abantu batanabikomeje, hari abantu usanga nta gahunda bafite. Ugasanga urukundo rwabo nyine ruragerwa ku mashyitu. Ndabashimiye cyane rero, mbifuriza gukomeza kugubwa neza no kuryoherwa n'ubuzima. Iki ni cyo gitabo ndimo ndasoma. Cyitwa ngo cyitwa na gicuritse Just My Luck. Nicyo gitabo ndi gusoma, kiraryoshye ariko nyine I wish you all the best. Imana ibahe umugisha mugubwe neza abakunzi banjye. Umunsi by'umwihariko nishimye cyane kuko ni umunsi Yesu yansuye, niwo munsi nahuye n'ibintu byiza cyane mu buzima. Umuyobozi wanjye aho nakoraga nasezeye ku kazi njya ku kandi, ariko byanejeje yampaye inka. Urumva, really I'm very happy. Ntago wakumva ukuntu uwo muyobozi ari mwiza, organization yaba ari nziza, ariko nyine kubera ko somehow umuntu aba afite ambitions zo kugira high position no gukomeza gukura muri kariyeri no mu iterambere n'amafaranga, imishahara ukumva urashaka urenzeho, nicyo cyonyine bitabaye ibyo sinakabaye nanagenda. It's a very best organization, the best one, the best of the best. So nayikunze, n'abantu beza, n'abantu bafite imana, n'abantu badafite sinzi uko ndibivuge, ariko n'abantu bafite imana, n'abantu bafite muri bo ubumuntu. Voilà, ubumuntu yo tam. Rero noneho yampaye n'inka, unagabanye, nishimye, nzamwitura. Be blessed, my friends. Ndabakunda cyane, bye.